agarutse ageze ku bicu musanganire zabansize nimba n'agahinda kuko nazibukiye isuku ndi zabona Yesu agarutse ageze ku bicu musanganire zabansize nimba n'agahinda kuko nazibukiye isuku ndi Yesu ndinde niri mwisi fata umutima wanjye ukomeze nyigisha kuba wanyiranuka ndindira isi ntizigire uzazira Yesu ndinde niri mwisi fata umutima wanjye ukomeze nyigisha kuba wanyiranuka ndindira isi ntizigire uzazira n'intambara z'uburyo bwinshi kandi ziragoye ziraruhije nyura mu misozi n'amataba hose niko arusha umutima n'intambara z'uburyo bwinshi kandi ziragoye ziraruhije Yesu ndinde niri mwisi fata umutima wanjye ukomeze nyigisha kuba wanyiranuka ndindira isi kugeza igihe uzazira Yesu ndinde niri mwisi fata umutima wanjye ukomeze nyigisha kuba wanyiranuka ndindira isi kugeza igihe uzazira haleluya Yesu ndinde kandi fata umutima wanjye ukomeze Yesu ndakwinginze uzajya undinda ntazaba isari ntarakubona kandi ibiturwanya mwese ni byinshi ariko uzajya undinda ntazaba isari ntarakubona kandi nzakubonesha amaso yanjye sayurinda yangana Oh hallelujah Yesu ndinde Yesu ndinde iri mwisi fata umutima wanjye ukomeze nyigisha kuba wanyiranuka ndindira isi kugeza igihe uzazira Yesu ndinde iri mwisi fata umutima wanjye ukomeze nyigisha kuba wanyiranuka ndindira isi kugeza igihe uzazira Yesu ndinde iri mwisi fata umutima wanjye ukomeze nyigisha kuba ndindira isi kugeza igihe uzazira Yesu undindire mu isi kugeza igihe uzazira nyigisha kubaho nkiranuka
igisha kubaho nkore ibyo ushaka unyigishe kubaho nta kintu na kimwe kimbuza umudendezo wawe nyigisha kubaho nkuko bikwiriye abana bakundwa nyigisha kubaho ubuzima bwo kukumenya no kukubaha nyigishe kubaho ari wowe mpitishamo urugendo rwanjye icyerekezo cyanjye ari wowe mpitishamo icyo nkwiriye gukora nyigisha kubaho ubuzima ndimwo nibyo ndiho ndacamwo nyigisha kubaho mbana n'abandi kandi nyigishe kubaho nkwesha icyubahiro aho nyura hose nyigisha kubaho mu minsi yose kandi nyigishe kubaho nkora ibikwiriye unyigishe kubaho mbikitegererezo mu bandi kandi nyigishe kubaho ngomba gufasha abandi ibyo nkwiriye kubafasha unyigishe kubaho mu buzima bukwiriye bakumenye abana bawe kandi unyigishe kubaho ubuzima bwo kunezeza umutima wawe unyigishe kubaho ibyo nkora byose ari biguhesha icyubahiro unyigishe kubaho ibyo mvuga byose ari biguhesha icyubahiro unyigishe kubaho nta kindi kindangaza kuko tugeze mu isi y'abantu barangara tugeze mu isi y'abaca mu bihe bitaboruhera ariko rimwe na rimwe bagahitamo imyanzuro yo kwiyandagaza yo kwishyira hanze ariko unyigishe kubaho nkiranuka ubuzima bwo turimo birakwiriye ko mbaho nkiranuka kandi koko kugeza igihe uzazira ubuzima mbayemo ubuzima nisanzemo ubuzima mbamo buri munsi ndifuza kubaho nkiranuka kandi ubuzima mbayemo ndumva ari ubuzima nkwiriye kuba mfasha abandi ndetse bansaruramo iby'umumaro Mutima wanjye ukomeze nyigisha kubaho nkiranuka rindira isi kugeza igihe uzazira Yesu ndinde nyiri mwisi fata umutima wanjye ukomeze nyigisha kubaho nkiranuka rindira isi kugeza igihe uzazira unyigishe kubaho neza nk'uko bikwiriye kugeza igihe uzazira n'umunsi udasanzwe n'umunsi wa gatatu kandi n'umunsi w'icyumweru kandi n'umunsi waturemeye kugira ngo tuwishimiremo n'umunsi benshi batabonye ayo mashimwe n'umunsi benshi batabonye uko bashima kubera ko batakiriho ariko twe turiho nanjye uvuga ndiho kubera ko mbonye neza yawe uwo turi kumwe muri iki gitondo turi gusengana nuko ariho kubw'ineza yawe si uko tubona ko hari ikindi kiguzi cyangwa hari ikindi giciro twishyura ahubwo n'ubuntu bwawe data duciye bugufi muri iki gitondo kugira ngo mbere ya byose tubanze gushima kandi imitima yacu ibashe kuvuga imirimo ikomeye iyo wakoze data tubonye urugamba rutoroshye ingamba nyinshi intambara nyinshi abantu barwanye bitabakundiye kubanesha ariko tubonye bucya mu gitondo nyamara umwanzi yaragambiriye ikibi nyamara wowe warugambiriye kutugirira neza twazindutse twisanga muri iki gitondo kandi ni igitondo twisanzemo benshi bitabakundiye ariko turazindutse turavuga ngo reka dufate uyu mwanya dushime kandi tubwire abantu bose ko
ineza y'Imana yakomeje kuduhagararaho. Twabonye urukundo rw'Imana mu ijoro, kuko hari byinshi byari buze kudusanga mu ijoro bikaduheza umwuka tukaba twapfuye. Hari benshi batakiriho, hari benshi kandi bageze ahacecekerwa, hari na benshi badafite uko bavuga kubera ko byabakomeranye. Ariko Data, ndakwinginze kugira ngo unyemerere muri iki gitondo dufatanye gushima kandi dufatanye guhimbaza abankurikiye bose, abanyumva bose, wowe wabashe kubyuka ukaba uri muzima, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro ku bwawe. Wowe ubonye Imana ikingura ukabona bukeye ata kiguzi wishyura, ukabona bukeye nta kintu watanze, ahubwo ari imbabazi z'Imana. Fatanya nanjye gushima, fatanya nanjye kuvuga imirimo ihambaye y'Imana idukoreye, maze tuyibwire ngo Data, Papa, turagushimye. Twamenye neza ko Imana ari Data, twamenye neza ko Data ari umutunzi w'imbabazi, twamenye neza ko mu isi nta wundi wari gukoma mu mashi, twamenye neza ko mu isi nta wundi wari kuduha igikwiriye, twamenye neza ko mu isi nta wundi wagomba kuduha icyo dukwiriye kubona, ahubwo twabonye imbabazi z'Imana zaraduhagazeho. Niyo mpamvu mu gitondo nk'iki tuvuze ngo Data nyir'ibihe, Imana ikiranuka. Nubwo akanwa kacu kavuze ibidakwiriye, ariko imbere ya marayika nanone ntituvuga amafuti, ahubwo imitima yacu yatunganywa nawe, akanwa kacu kakwezwa nawe. Wadukoza ikara ku munwa tukabasha kuvuga, none iminwa yacu ni gute yabumbura atari wowe ukojeje ikara ku munwa kugira ngo noneho tuvuge neza n'imirimo yawe. Uyu mukobwa, uyu mubyeyi, uyu mugabo, uyu musore arazindutse muri iki gitondo ngo dufatanye kuvuga imirimo ihambaye, ngo njye nawe tuvuge gukora kwawe. Niyo mpamvu muri iki gitondo uyu mubyeyi yabyutse, niyo mpamvu muri iki gitondo uyu mugabo abyutse, niyo mpamvu muri iki gitondo uyu musore n'uyu mukobwa dufatanyije gusenga ngo tuvuge gushima, ngo tuvuge imirimo, ngo tuvuge ibihambaye. Nuko tuzi neza ko hari ibizogambiriye kuri twe kandi hari umugambi mwiza udufiteho. Niki twarata, niki twakwirata, niki twavuga, niki kindi twazamura tukavuga ngo kubera iyi mpamvu? Nta mpamvu n'imwe, ahubwo impamvu ikwiriye ni ugushima, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Hano buracyeye ariko hari n'ahandi bwije, hano ubwo bukeye hari abandi bari ku manywa, ariko ubwo bari ku manywa, Data nyir'ibihe, ndakwinginze kugira ngo umuntu wese isaha agezeho, umuntu wese umwanya agezemwo, abe wa mwanya wo kuvuga ngo nongeye gushima ineza y'Imana kuko mbonye urukundo rwayo no kugira neza kwayo. Ndabizi ko waraye wigunze, ndabizi ko waraye wicaye, ndabizi neza ko utabonye umwanya, ndabizi neza ko wabuze ibitotsi, ndabizi neza ko muri iki gitondo hari ibyaguhangayikishije mu ijoro bigatuma udasinzira, ndabizi neza ko muri iki gitondo nta byishimo wagize wararanye umubabaro, ndabizi neza ko muri iki gitondo hari ikintu cyaruhije umutima wawe kigatuma umutima wawe ubabara. Ariko ndakwinginze nshuti yanjye iri kunyumva muri iki gitondo, wowe turi gusengana muri iki gitondo, ndagira ngo umbwire ngo ntago njyewe ndi bunezeze umutima wawe waraye ubabaye, ariko Data ukorana nanjye muri iki gitondo aranezeza umutima wawe. Ndabizi ko muri iki gitondo ubwo wabuze ibyishimo bukaba bukeye nta nkuru, handi umuntu avuga ngo bukeye nta nkuru, sinarinzi ko buri buke, ukagira amahirwe ukabona burakeye. Noneho muri iki gitondo ndagira nkubwire ngo njyewe ubwanjye ndi gusengana nawe, ndabizi neza ko nta kindi naguha, ndabizi ko ntacyo ufite kinezeza umutima wawe, ariko ndabizi neza ko hari icyo Imana inyuza muri njye muri iki gitondo ngo kinezeze umutima wawe. Niyo mpamvu ndi gusengana nawe, niyo mpamvu mbyukanye nawe, niyo mpamvu uyu munsi wa gatatu w'icyumweru tuvuze ngo Data nyir'ibihe, Imana ikiranuka. Umubyeyi wacu, umutunzi w'imbabazi, twasobanukiwe neza ko nta wundi watwumva, nta wundi waduha,
nta wundi watwemerera ngo tumwisanzureho kubera ko abantu barahuze, abantu bari bize, abantu bafite ibibavunye, abantu bafite ibibagoye, afite ibyo birimo biramutesha umutwe, nta mwanya afite wo kumpa ngo nicare mutekerereze umubabaro wanjye. Uyu muntu nizera ko nakabaye mbwira ibyanjye ntago yambonera umwanya kubera ko yanyimye umwanya, kandi impamvu yanyimye umwanya sinyizi, ariko birashoboka ko nawe yabuze akanya kubera imihate y'isi, kubera ko yiruka. Ariko Data nyir'ibihe, Imana ikiranuka, njyeweho nasobanukiwe ko ari wowe Data. Ibyo ntabwira Data wamzaye akanyibaruka, ibyo ntabwira mama wanyunkije ibere akampeka kubera ko ntawe uhari, cyangwa se arahari ariko nta mwanya wo kunyumva afite, cyangwa se ari buze kumbwira ngo niko zubakwa, cyangwa se ari kumbwira ngo ihangane mwana wanjye, cyangwa se araza kungira imbabazi antega amatwi anyumve. Ariko nta kintu biri bumfashe, nta n'ikindi kintu biri bumpindurire. Ariko wowe Data nyir'ibihe, Imana ikiranuka, Imana yumva, kandi umubyeyi w'imbabazi, muri iki gitondo nciye bugufi nje imbere y'amaso yawe kugira ngo mbikubwire byose. Ariko mbere yuko nkubwira ibyo, mbere yuko ibyo byose mbikubwira ku murongo uko bimvunye, uko bingoye, hari ikintu kimwe cyo, nuko ibyo ngezeho uyu munsi ari wowe wabimpaye, nuko aho mbasha kuryama uyu munsi ari wowe wahampaye, nuko uko mbasha kuba ndi muzima ari wowe wabimpaye. Hari benshi noneho bari muri ibyo batabasha no kuvuga, hari benshi noneho bari muri ibyo batabasha no kubumbura amaso, hari na benshi bari muri ibyo noneho baheranywe n'agahinda, kandi nanone bagize Satani yabagize imbata, hari ubwo batabasha no kuvuga ngo babone kubaza imbere yawe gutekerereza. Gusa icyo namenye cyo nuko namenye ko uri umunyembabazi bose ubagirira neza. Niyo mpamvu muri iki gitondo tuzindutse twebwe tukavuga ngo twamenye neza ko hari undi wo kubibwira. Ariko Data nyir'ibihe, mbere ya byose imitima yacu yuzuye amashimwe. Nubwo bimeze gutyo, ejo bundi twarariye, nubwo umunsi bitakunze, ejo bundi hari icyabaye turaseka turishima, ariko nta yindi mpamvu yabayeho yatumye duseka tukishima ni wowe. Nubundi mu isi duseka akanya gato, mu isi nta byishimo ngo umuntu yishime iteka, mu isi nta byishimo ngo umuntu aririmbe iteka, mu isi nta munezero ngo umuntu anezererwe iteka. Ariko Data nyir'ibihe, Imana ikiranuka, uyu mwanya duciye bugufi twe turavuze ngo uko byagenze kose, uko twabayeho kose, imitima yacu yuzuye amashimwe, kandi imitima yacu irahimbaza kubera ko tuzi neza ko watugiriye ubuntu n'imbabazi. Niki cyari gutuma niki gitondo tubasha kuvuga? Ninde wari kubasha kutwumva muri iki gitondo usibye wowe wabigizemo uruhare kubw'umugambi wawe? Data nyir'ibihe, turagushimye ko watubeshejeho tutabona icyerekezo cy'ubuzima. Hari ubwo byari byanze, hari ubwo twe twagerageje byanze, hari ubwo wowe nubwo uri kurira ngo wabonye umugabo akakumerera nabi, hari uri hariya nawe uvuga ngo Mana wampaye umugabo ko mukeneye, ntago yitaye ko azamutimbagura, ntago yitaye ko azamusindira, ntitaye ko azamukorera ibyo byose, icyo yitayeho ni ukumubona, ibindi azabisengera bigezemo. Hari umusore uri hariya nawe avuga gutya ati nanjye ndifuza kuba umugabo, ariko byaranze, kandi ni umusore arifuza kuba umugabo ariko ntago byamukundiye. Ni umusore udukurikiye muri iki gitondo yifuje kuba umugabo nk'abandi, ntago byakunze, byaramwangiye, ntago byakunze. Ariko ndagira nkubwire inshuti yanjye, hari icyo Imana ikugambiriyeho, hari icyo Imana iteganya ku buzima bwawe, hari icyo Imana ikwifuzaho muri iki gitondo. Ntabwo ari ikindi kintu, ni amashimwe. Njye nawe twaterura tugashima Imana tukavuga ngo ntabwo byari bitworoheye, byari bidukomereye, ariko muri iki gitondo tubonye Imana ikingura. Ese nawe wabonye Imana ikingura, wowe uri kunyumva muri iki gitondo, wowe uzindutse muri iki gitondo uri kuranyumva, urafatanya nanjye kubwira Imana ngo tubonye amashimwe
kubera ko turamutse turi amahoro data tubonye ukingura ntago kuri twe byari byoroshe kubera uko twaraye kubera uko nimugwa byari bimeze ariko tubonye ukingura noneho dufatanye gushima imana tuyibwire ngo data nyiri bihe imana ikiranuka imana umutunzi w'imbabazi se umwami wacu iki gitondo ntago papa ntago namushimira ngo burakeye ngo arakoze mama mukuru wanje mumuna wanje umugabo wanje umugore wanje umubyeyi ntago namubwira ngo urakoze kubera ko buramutse ariko umuntu wese nababandi tuvuga ngo ntago bazi imana turababeshera barayizi kuko aravuga ngo mana ushimwe ko bukeye nubwo twavuga ngo yavuga ntayizi ariko arabizi ko hari imana ikinguye niyo mpamvu abanyarwanda bagira umuco wo kuvuga ngo wabonye imana ikingura nawe uri kunyumva muri iki gitondo turi gusengana ese wabonye imana ikingura wabonye bucya hari uwari urwaye bari bazi ko uyu munsi birangira ntago birarangira aracyahumeka ahubwo batakekaga byarangiye wowe uri kunumva uracyari amahoro ni kiguzi ki twishyura nacyo twishyuye muri iki gitondo amagambo amvamo amagambo asohoka muri njye abe amagambo agukomeza abe amagambo aguhumuriza kandi amagambo asohoka muri njye muri iki gitondo ntaba amagambo yanjye ahubwo aba amagambo data yifuza kuvugana nawe wa mugabo we wa mukobwa we wa musore wa mubyeyi uri kunyumva muri iki gitondo benshi ntibigeze bamenya agaciro k'umubyeyi benshi ntibigeze bamenya agaciro k'umuvandimwe benshi ntibigeze babona agaciro k'umwana ariko ndagira nkubwire muri iki gitondo data hari icyo yifuza kugukorera data hari icyo agambiriye kuri wowe niyo mpamvu ugeze muri iki gitondo bari bazi ko bari bukubike bari bazi ko byarangiye ariko imana iguhagazeho wagiye kwa muganga utazi kuri buza n'umwana ariko umwana yabonetse aya mashimwe wagiye muri butike ugiye gucuruza ntago wari uzi ko hari icyo uri butahane icyo wakiriye n'icyo ntago wari uzi ko abana bari bwige bize nakubwiye ngo mbere yuko tubwira imana ibituvuna ibitugoye ibituruhije ariko dukusanye na bya bindi wa munsi wari ugiye gupfa ntago wapfuye uriho ariko hari ubwo wabonaga byanze hari abo turi gusengana bamanitse amaguru hariya ari mu byuma kubera ko barwaye bakoze impanuka hari abo turi gusengana bari muri bomboni hari abandi bari muri ICU hari abandi bategereje ko umwuka uhera bari muri koma hari abandi wowe uricaye umeze neza ufite telefone yawe uriho urumva ufite netiwaka uriho urumva ufite akaradiyo uriho urumva waryamye bigoranye ariko ugize amahirwe burakeye nubwo waryamye bigoranye ariko burakeye uri muzima hari abandi barushe hari abandi kubyuka byanze hari nabo na n'ubu hari abakibaza uko bari buryame kandi bwakeye baraye bicaye bafite imitima myinshi ko ntago amadeni yababanye ibibazo se ntago cyamunara ziri gukomanga se na ariko wowe wabonye hari icyabaye shima imana fatanya nanjye gushima imana uvuge ngo data nibyo ko kuri papa mwiza papa ni mwiza niwe tubwira niwe utwumva niwe ubasha kudutega amatwi bantu urababwira ntibakumva niyo bakumvishe barakuganira bagiye ku isoko niyo bakumvishe barakuganira basohotse barakuganira kuri watsapu bavuga n'ibyawe niyo abantu bakumvishe byibuze ukababwira bakabasha kumva ibyo ubabwira birangira mu kanya gato nk'ako guhumbya batari bugufashe ahubwo bari buze kukuganira ngo wari uzi wa mugore se ngo wapi ngo nakigenda ngo yewe ngo urugo rwaranze ngo yewe ngo abana baramunaniye ngo yewe ngo asigaye aburara ngo yewe ngo no kubona igitenge ni ikibazo
ngo yewe ngo urabizi se wa mugabo ngo yabaye inganzwa ngo urabizi se barakuganira ariko data ntabwo kuganira ariko data arakumviriza nk'umwana we kandi yakumvishe nk'umwana we akagutega amatwi ubasha kumubwira byose bikuvuna muririmbyi yarangije avuga ngo mubwire byose n'inshuti yawe abasha kukumva n'inshuti yawe muririmbyi yaravuga ngo nta nshuti nziza nabonye nka Yesu ubasha kumva imibabaro yanjye kandi akumva n'ingeso zanjye zananiye narindiho nganira n'umuntu ndamubwira ngo hari abo dufite bigirira ingeso nziza baba atarakizwa ariko bifitiye ingeso nziza wamunyereraho ukagwa ni ko umunyarwanda yavuze ariko uyu munsi nganiye nawe wambwira ngo yaba bari abakera uyu munsi ntibakiriho kubera iki hari uwo wizeye si uko byagenze n'uwo witaga pasitoro wawe nawe waramuganirije abiganiriza umugore cyangwa umugabo umugabo cyangwa umugore buraca mu gitondo abibwira mudiyakoni mudiyakoni abibwira nawe inshuti ye buraca babibwira runaka nabo babibwira runaka ibyo wari uzi ko wabwiye umushumba wabihambye ahubwo wishyize hanze ibyo byakomerekeje imitima yacu ibyo byakomerekeje imitima y'abantu ibyo byakomerekeje umutima wawe byatumye umutima wawe uhagarara umutima uguhagararamo uburi byiringiro uburi cyagushimisha umutima wawe urababara wabiganiye n'umubyeyi wawe uzi ngo uri kubibwira mama abiganira na mukuru wawe nawe arabimenya ninde wo kwizerwa wo kuganiriza ikikuvunye ikikugoye ninde wahindutse imva ngo ibyo abiceceke ibyo byakuzamuriye undi mubabaro hari ubwo tuza tukicara tugasenga tukavuga ko tuzi gusenga tukamanuka indirimbo tukamanuka ibyanditswe tukamanuka ibintu byinshi tugasenga tukavuza induru tugasenga tugasubira mu byo twasenze tugasenga ibintu bigacika ariko noneho reka dukore ku mitima yacu tuyigeze ku buzima busanzwe turebe imibereho yacu bidufashe kumenya ibyo dusengera mu buzima bwacu bwa buri munsi twahuye n'ibyo byose bibabaza imitima yacu turangije tujya gusengana n'abantu batuvuze turavuga ngo twihangane ninde mu isi wakugirira imbabazi ko abanza kukwishyuza mu isi ninde wakugirira imbabazi ko abanza kugusaba igiciro n'uwo muziranye ko hari yabwira ngo ni mwene wacu ngo azabidukorera ibyo ngibyo dushaka gukoresha dufite mwene wacu azabidukorera ahubwo akaba ari wubarya neza kujya ku iduka guhaha ukavuga ngo ngiye guhahira umuntu nzi ngo uriya ngo aranshiriramo ngo uko tuziranye ahubwo akaba ari uguhenda akaba ari uguca menshi gutuma umuntu wawe ngo ajye kukugurira akantu akakurya menshi aruta abakomisiyoneri ejo wabimenya umutima wawe ukababara ariko mugakomeza mukagendana ukaba ubizi ko hagati yawe nawe harimo ikibazo ugakunda umugabo imyaka itatu ari umusore nawe uri umusore mugakundana imyaka itatu ejo ukamushaka ukagira ngo ushatse umuntu muzima wagerayo ukagira ngo wishiriye intare ukavuka mu rugo ruzima ibintu byose ubibona kandi ubona barakwishyurire kandi warabashije kurya warabaye mu buzima bwiza ariko ugakurira mu rugo umeze nk'aho wagira ngo uri umukozi cyangwa udafite agaciro ibyo buri munsi iyo wicaye uri urasenga ako gahinda kakuza mu mutima ukabana n'umuvandimwe mudahuza bigakundiye umwe yapfa undi akabaho nicyo cyifuzo mufite kandi ngo ni umuvandimwe wawe ukagendana n'inshuti yawe ngo mwariganye ngo mumaranye igihe ngo uri umushuti wanjye ukamwizera ukamuguriza amafaranga kandi nawe wayakuye kure ejo wamuhamagara telefone ugasanga yayikuyeho kandi yakubwira ko ejo azaguha amafaranga no mu buzima busanzwe n'umuturanyi umuntu wawe ukamuguriza amafaranga wamara kumuguriza amafaranga ukagira ngo ejo ngo azayagusubiza nk'uko yabikwemereye
agatangira gukwepa telefone yawe ntayitabe. Ariko turiho turasenga twerekana ubuzima turimo muri iyi minsi, turiho turasenga bigendanye n'imibereho ya buri muntu. Iyo turiho turasenga gutya nta yindi mpamvu no kugira ngo nawe mutima wawe ukore hahandi uvuge ngo nanjye hano hari igihe tujya gushima, ariko ari ukurenzaho. Hari abanyarwanda bumva ikinyarwanda muri uyu mwanya ngo barenzaho bani ngo bakabimfura, ariko akaba yamfura yahemukiye abantu 10 cyangwa 15. Ubupfura akaba ari ukumubwira ngo ubupfura akaba ari ukuvuga ati muceceke mudashyira runaka hanze, uriya ni imfura turamuzi. Niko ni imfura, ariko umutima wawe yawukomerekeje. Nubwo abandi bamubonye bagakoma mu mashi, ariko hari ahandi avuye. Hari abantu babayeho gutyo, hakaba ababaza imitima y'abantu yarayibabaje, ariko mu kanya kaza abandi bakamukomera mu mashi ngo ni umuntu mwiza. Mu kanya mukajya gusengana, ugasenga umutima ukurya, ugasenga umutima uhagaze, ufite umujinya kubera ko umuntu yaguteye umujinya. Ariko ngo ni imfura mutabivuga. Abo nibo tubana mu rusengero, abo nibo dusengana mu rusengero, ariko ntabwo bashaka ko tubivugaho. Ariko wowe ubwawe umutima wawe ukwiye kugira mwiza, umutima wawe ukagukoma ngo ukabwira ngo mbere ya byose banza ube mwiza. Umutima wawe urabizi ko wuzuyemo ubugome, umutima wawe urabizi ko wuzuyemo ubutindi. Ariko imbere y'abantu ugomba kuba mwiza. Kubera iki? Ba mwiza abantu bakureba, ube mwiza abantu bakumva, ube mwiza abantu batakumva, ube mwiza aho uri wenyine, ugambirira ibyiza. Ariko abantu benshi tugendana, abantu benshi dusengana, abantu benshi dusangira, abantu benshi dukorana, abantu benshi twiriranwa, abantu benshi dukorana akazi, abakorege bacu, inshuti zacu, ababyeyi bacu, abagabo bacu, abagore bacu, abana bacu, rimwe na rimwe tubaho ducengana. Kandi umuntu aravuga ngo nibwo buzima, niyo mibereho, kugira ngo ntabwo ushobora kubaho hari ukubwira ngo ntushobora gukira utibye. Ngo kugira ngo ukire ni uko wiba. Kugira ngo ukire ni uko wiba, ubwo ni ubuyobe. Ahubwo kugira ngo ukire ni uko ukora, hanyuma Imana igaha imigisha ibiganza byawe, amaboko yawe. Noneho turiho turasengana muri iki gitondo uri kunyumva, nta mashimwe, nta byuzi Imana yagukoreye ngo ufatanye nanjye gushima. Tuvuga imirimo ikomeye Imana yakoze, tuvuga ibirimo ibitangaza Imana yakoze, tuvuga amashimwe y'ibyo Imana yakoze. Noneho tubone kwibwira ngo nibi nabyo twizeye kuzabikora, nibi byo twizeye kuzabidukorera nk'Imana, nk'umubyeyi. Kuko tubashije kugira icyo twishyura nonaha, kugira ngo Imana idukore ibyo dushaka kwidukorera. Twakwishyura menshi. Munyarwanda yaravuze ngo muguze yaguhenda, ntago mugura. Imana iguhera ubuntu kandi guha kubwa imbabazi zayo. Ariko reka dusubize amaso inyuma, tubanze tuvuge ngo Data turagushimye kubwa ibyo wadukoreye. Wari inzererezi Imana iguha umuronko, ufite amashimwe. Wari umukobwa ushaka urugo, Imana iguha urugo, ufite amashimwe. Wari umaze kugera mu rugo uzuruzaro, hari benshi bari kubakirira, wowe wararubonye, ni amashimwe. Hari benshi babuze minerivare abana bajye kwiga, wabonye ibyo wishyura, ni amashimwe. Hari benshi barara barira, wowe uraryama ugasinzira, ufite ishimwe. Hari abandi barara biziritse imikanda, uzi icyo bita kwizirika umukanda, we ntabyo uzi kubera aho wavukiye n'aho wakuriye. Twe tuzi icyo bita kwizirika umukanda, ariko wiziritse umukanda bwakeye, ufite amashimwe. Wari urwaye indwara ikomeye cyangwa inoroheje, ariko yarakubabazaga umubiri, ariko uyu munsi ufite amashimwe ko hari ibyo Imana yakoze. Nawe muri iki gitondo wafatanya nanjye gushima.
hari ibyo Imana yakoze, dufite amashimwe menshi. Imana yagutuje mu murwa, cyangwa se Imana yarakubakiye aho ngaho utuye, Imana yaguhaye akazi. Ubu ufite akazi, urakora, ufite akazi nk'abandi. Imana ihabwe icyubahiro kuri ibyo yakoze. Imana ishirwe hejuru kuko hari ibyo yagukoreye. Fatanye nanjye gushima muri iki gitondo. Tubwire Imana ngo uyu munsi, muri uku kwezi, muri iki cyumweru na none, muri uyu mwaka, twabonye neza yawe, twabonye urukundo rwawe. Turagushimira ibyo wakoze byose. None turashaka kukuragiza n'ibindi biri imbere. Kubera iki? Kubera ko twamenye neza ko ari wowe tubasha kubwira ukatwumva. Abandi ntabwo batwumva. Nandi mpamvu ituma batwumva. Byasaba ko tubishyura kugira ngo batwigire umushinga. Byasaba ko batuguriza ariko tukazishyura inyungu. Umuntu umwe akagenda akakubwira ati ndakuguriza aya ngaya uzampa aya ngaya. Utashyiraho nzagufungisha. Ukagenda ukajya gukora ibyawe bikanga. Kandi ugomba kwishyura. Umuntu bagamubwira ngo ngwino nkujyane ngo ku muganga ngo urebaho neza ngo aravura cyane. Ukagenda wagerayo ugasanga atangiye kugukatagura umubiri. Ngo agukuremo ibyo bagushizemo. Umubiri wawe bakawukatagura. Ni iki cyagukiza? Kwa muganga warirukanse ngo urebe ko kwa muganga bagukiza. Byaranze. Ntago wakize. Byaranze. Indwara yanze gukira yakwiziritseho. Ufite igisebo. Ibyo byose ni ibyakwirukanse inyuma. Ubuzima bwawe buri habi. Ubarira ahantu habi. Uri umusore ariko ntago ukunzwe. Uri umukobwa ariko ntago ukunzwe. Ugukunda n'ukubesha n'ufite icyo gushakaho. Ugukunda n'ugushuka hari izindi nyungu agukeneyeho. Ariko data ni umubyeyi, ni umutunzi w'imbabazi, ariko ni so. Ni umubyeyi wawe, wowe uri kunumva muri iki gitondo. Erega hari abandi batabyumva, hari abandi bumva gusenga atari ibintu byabo. Ariko ninde udafite gahunda muri we yo gusenga ngo dufatanye gushima imirimo y'Imana, tuvuge ibyo Imana yakoze. Imana yakugiriye neza. Uyu munsi dufite umudendezo mu gihugu cyacu. Dufite umutekano mu gihugu cyacu. Naryama ugasinzira utari kuri telefone. Ariko niye mpamvu? Ni Imana ikubambiye amahema, nshuti yanjye. Ariko njyewe nawe tubwire Imana ngo data twisanze mu gitondo nk'iki. Kandi ni igitondo benshi baraye barira. Ni igitondo benshi kubyuka byanze. Ariko twisanze muri iki gitondo atakiguzi twishura. Kandi hari abantu bari kuri bomboni bari bwishura amafaranga menshi. Uyu mwuka bariho barahumeka. Hari abantu benshi kugira ngo babone icyo bashyira ku munwa ejo bagiye gushishuro cyangwa babibahaye babiciyemo. Babiriye nta nkuru. Bagize amahirwe barabibona. Kandi wowe urarya rwose byaba ngombwa ukabimena. Hari nabo gutambuka byanze, kugenda byaranze. Bafite ikibazo cy'ingingo. Ariko uri muzima uri kunyumva muri iki gitondo. Imana ihabwe icyubahiro ku buzima bwawe. Njye nawe tuvuge ngo Mana uhabwe icyubahiro ku buzima bwacu. Wowe uri kunyumva muri iki gitondo. Uri gusengana nanjye muri iki gitondo. Fatanya nanjye tubwire Imana ngo urakoze, urakoze konge kuduha undi munsi udasanzwe. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro ku buzima bwawe. Uzi amashuka z'imibabaro y'abantu kwangana. Nta wundi afite wo kuririra, arerera mu mashuka, agapfuna mu mashuka. Akihanagura amarira mu mashuka bugacya mu gitondo, warayamutimbagura akajya kumushakamo ibyishimo, akajya kumushakamo umusaruro wundi. Abantu bafite imitima imeze nk'iy'ubunyamaswa. Nibo tubana, nibo tugendana, nibo dukorana, nibo twiriranwa nabo, nibo
dusengana ninde wo kubwira ibyawe muri rimye yarangirira aravuga ngo bibwire Yesu bibwire Yesu niwe shuti nziza bibwire Yesu ni utazagukoza isoni bibwire Yesu ni utazabiganira nundi ubiganira n'umugore wawe ukabiganira n'umugore ngo ni shuti yawe yaryama ni mugoro bakabwira umugabo tuzi kwa runaka zirashya zirarazishya ukabiganiriza umugore wawe cyangwa se nawe ukabiganiriza umukunzi wawe ariko barakuvuga uko bwije nuko bukeye ariko mvu umuntu umwe waririmbye aravuga ngo mbonye umukunzi mwiza utabasha kumvuga mbonye inshuti nziza itabasha kuntamaza ninde wabashe kubona inshuti nziza itamutamaza ngo imushire ku karubanda uyu munsi ukundana n'umuntu ejo akagushira ku karubanda ejo akakwanika uyu munsi wizera umuntu ngo ni inshuti ejo akakwandagaza ni ku isi imeze ariko ndagira nkubwire inshuti yanjye hari inshuti nziza itaguteza abantu hari inshuti nziza itakwanika iyo niyo turi gushima mu gitondo hari inshuti nziza itakuvuga iyo niyo turi gushima mu gitondo hari inshuti nziza iza umubabaro wawe iyo niyo turi gushima mu gitondo hari inshuti nziza itakwishuza ibyo yaguhaye iyo niyo turi gushima mu gitondo naho ubundi mu isi y'umuntu aguhaye akantu arakwishyuza hani Kigali ho byarakomeye umuntu uramubwira uti wandangiye kwa runaka ngo none se bose ngo urame igihumbi akantu kose hano ni ukukishyurira ukundana n'umusore ugatangira kumutera imibare uburyo azishyura inzu atangira kumubarira uburyo azishyura inzu ejo ukabona undi wishyura transport ejo ukabona undi ugushakira akazi abo bose ukabakusanya bakaba ari inshuti ziraho ukongeraho niza guhahira ukongeraho niza kugurira ama izakujyana muri saro ukongeraho niza kugurira imyambaro warangiza ukaba uri umugumva none uri umukobwa ushitse kubera ko ufite abasore bane batatu batandukanye uzagura ibi uzagura ibi uzagura ibi uzagura noneho byarahindutse n'abasore benshi bahinduye umuvuno no gushaka umukobwa ufite akantu uwo niyo nshuti yawe uwo niwe ubwira ko ari inshuti uwo niwe mugendana uwo niwe mwiriranwa ariko inshuti ni Yesu niwe nshuti nziza abandi bose bari kukutera imibare abandi bose bari kukubaririza ngo Eric ngo afite agafaranga ngo none se Vincent ngo hari agafaranga afite ngo none se ngo Jeanne ngo ubona afite agafaranga inshuti mwisi niri kugutera imibare niri kugukuramo akantu no mu rusengero iwanyu aho usengera uzahabwa agaciro kubera akantu ufite ntabwo uzahabwa agaciro kubera ko ngo ukijijwe ngo ube mu rusengero oya no muri korali yanyu no mu cyumba cy'amasengesho n'imbere y'uwo wita pasiteri wawe uzagira agaciro kubera kubasha kugura umukeka uzagira agaciro kubera ko hari inyubako ubasha guparisipamo kandi ukishyura agafaranga gatubutse ariko bitari ibyo ntabwo bazagukunda oya bazakubwira ngo umaze iki mu rusengero bazakumvisha ko mu rusengero ugomba kuba nabwo ufite akantu utanga niba udafite n'akantu utanga no mu rusengero nta gaciro waguha niba uri umukobwa udasa neza ngo wambare neza muri rubanda ntago bazagufata nk'umusirimu kandi kugira ngo ibyo byose ubigereho biragusaba kubanza gushyira ubuzima bwawe hanze ariko ndagira ngo ubwire wikwiyandagaza wishyira ubuzima bwawe hanze n'ubundi udafite amafaranga nta gaciro baguha bihorere babwire ngo inshuti ni Yesu abandi mwese narabavumbuye mufite icyo munshaka mufite icyo mwambonyemo ubundi ugende wibere mwiza ninde uba mwiza ni wa muntu wicara mu mutima w'akagambirira kuba mwiza akagira amahame avuga ngo nzaba mwiza
ntacyo natanze, nzaba mwiza nshonje, nzaba mwiza ndi umushomeri, nzaba mwiza ubuzima bwanjye bwose. Kubera iki? Umutima wawe, umutima wawe ni umucamanza wawe, sibyo? Abantu benshi bahuye n'ibyabakomerekeje, abantu benshi bahuye n'ibibakomeretsa, kandi turwana intambara z'uburyo bwinshi, kandi izi ntambara ziragoye, nyamara ibyo ducamo biragoye. Ariko mu kanya twashimaga Imana tuyibwira ngo warakoze ko twiswe ba runaka. Hanyuma ugire isengesho ryiza na uvuge ngo Mana, ndindira mu isi igoranye, ndindira mu isi iruhije, ndindira mu isi y'ubushuti bwabuze ubuvandimwe bukabura, ndindira mu isi yatakaje ikinyabupfura, ndindira mu isi yatakaje ubumuntu, undindire mu isi y'ababaho ku nyungu z'abandi, undindire mu isi y'umubabaro n'agahinda, undindire mu isi y'ubupfakazi butuma nsuzugurwa n'abana banjye bagasuzugurwa kuko batagira se. Ariko waba uri se w'abana banje nubwo ndi umupfakazi, kubera ko wavuze ngo uri se w'imfubyi zose ukavuga w'abapfakazi. Uru rugo rwabaye agatobero k'abantu, ariko Imana ikurindire mu isi y'ibibazo, Imana ikurindire mu isi y'amakuba, Imana ikurindire mu isi y'umubabaro, Imana ikwigishe kubaho muri Kigali, Imana ikwigishe kubaho ukiranuka muri Kigali, Imana ikwigishe kubaho uri umukobwa wabuze amavuta yo kwisiga udafite abasore batatu bane batanu bayakugurira, Imana ikwigishe kubaho uri umubyeyi wabuze icyo ugaburira abana ibibazo byagukomeranye, Imana ikwigishe kubaho uri umushomeri utari kwiyandagaza hanze, Imana ikwigishe kubaho abavandimwe bawe batakumva, Imana ikwigishe kubaho uri kwirwariza, Imana ikwigishe kubaho uri mu mubabaro. Hari igihe uca mu mubabaro ukababara ugatangira kwicuza impamvu uriho, niyo mpamvu benshi bajya kwiyahura. Ndabizi ko nawe uri kunyumva muri iki gitondo ufite umwanzuro wo kujya kwiyahura, dore uri gushaka kujya kwiyahura, urashaka kujya kwiyahura kubera ko ubuzima bwakubanye ikibazo, ashaka kujya kwiyangiza, bashaka kujya kwiyambura ubuzima n'imibereho kubera ko uri gutekereza byanze, kubera ko uri kubipanga byanze, ubuzima bwakugoye. None se ubukwe bwawe upfuye inshuro zingahe? Ishanye n'umukobwa ejo bundi arambarurira nsanga ubukwe bwe bwapfuye ni burindwi. Umwana w'umukobwa ubukwe bupfuye ari burindwi, basore barindwi bose bamuteguje kumugira umugore ariko byaranze. Arangije arambwira ngo ni karande dahe, ndamubwira nti iyo karande yawe bayisengeye igihe kingana iki? Aravuga ati umupasi wese duhuye aranderevura. Ndavuga ati bose muzagenda utangiriye ku murongo ubabwire ngo mwese mufite abazimu, none ko mwambwiye ko hari karande ikaba yaranze kumvaho, ubukwe burindwi bwose burapfuye. Umusore wa mbere byaranze, umusore wa kabiri biranga, wa gatatu biranga, wa kane biranga, wa gatanu biranga, wa gatandatu biranga, n'uwa karindwi twapangaga kubana biranze, ariko agiye kwiyahura. Nawe wasanga uri kunyumva muri iki gitondo ugiye kwiyahura, nshuti yanjye, wasanga uzindutse ugiye kwiyahura, nawe
wasanga afashe umwanzuro wo kwiyambura ubuzima, wasanga ugiye kunywa ibinini nayo ngo bikwice nk'uyu mukobwa, wari ufashe umwanzuro wo kujya kwiyahura, undi ubukwe burapfa ku munota wa nyuma afata umwanzuro wo kwiyahura, Imana imutabara ataragenda, abantu bashaka kwiyahura, bashaka kwiyambura ubuzima kubera iki? Barabeshwe, mitima yabo yarakomeretse, abantu barwaye depression, abantu barwaye ibikomere, imitima y'abantu yarakomeretse. Ninde wakomora imitima atabaye Imana yonyine, atabaye Imana yonyine ifite imbabazi yo kabyara ngo yomore umutima wawe? Ninde wakomora umutima warakunze umuntu ukamwiha wese, yarangiza akakubera ikibazo, yarangiza umutima wawe n'amarangamutima yawe akabyangiza uri umukobwa, yarangiza akagutera inda, yarangiza akigendera, ugasigara uhanganye nayo wenyine? Yaragiye yarakubeshaga ko gukunda, yaraguteye ishuka mu maso, akagupfuka amaso wa mukobwa we. Benshi bagafata imyanzuro yo kujya kwiyahura, hari n'abashaka guta ingo zabo akemera agatabana yabyaye akajya kwiyahura, kubera ko yabonye nta rukundo abona kandi koko ararukeneye. Umuntu arafata amarangamutima yawe akayangiza, akayabyinaguriramo. Ninde wakomora umutima wawe ko wuzuye ibikomere? Ninde wanezeza umutima wawe? Uratubesha, uragenda muri anniversaire ugaseka n'abandi, ariko ugatahana umubabaro wawe n'agahinda kawe. Uragenda ukajya muri bridal shower, uragenda ukajya ahandi bateraniye bari kunywa, nawe ugaseka nabo, ariko agahinda kawe kagushegesha umutima, ariko umutima wuzuye umubabaro, ariko umutima wuzuye amarira. Ibyo ngibyo ntago twe tubizi, ibyo ntago tubizi, ariko we nyirabyo urabizi. Urabizi ko umutima wuzuye umubabaro. Ari umwana wa mama garambira ngo yabuze uko abigenza ajya kwicuruza, ariko abikora mu ibanga rikomeye, ariko ngo ni VIP, bamuhamagara kuri telefone ku hoteli akagenda, akabonana n'umuntu batazi uvuye ngiyo Sudan uvuye kure, akamudufaranga twintica nikize, ntawamugurira n'ikibanza, ntawakugurira n'inzu, ntawakugurira n'imodoka, arakubesha, agudufaranga two kurya uwo munsi, akakwishyurira inzu kwezi, yarangiza akagenda. Nzakubonesha amaso yanjye, ariko ndagira nkubwire, uyu muntu atahana umubabaro, atahana agahinda, kubera ko yahoranye n'umuntu bataziranye, kubera ko yagiye kwicuruza, arambwira ati nziyahura. Yesu ndi, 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 Yesu Yesu ndinde iri mwisi, fata umutima wanjye ukomeze, higisha kuba wongeranuka, rindira mwisi kugeza igihugu. Ariko uragenda ukajya ku musozi, ariko uragenda ukajya mu rusengero, ariko uragenda ukiherera ahantu wenyine ukagira ngo ugiye gusenga, ariko ukicara amarira agatangira guhomboka mu maso yawe, ariko iyo utekereje gusenga ariko umubabaro wakuzura umutima ugatangira kurira, umubabaro wawe gutanga imbere, amarira gutanga imbere mu buzima bwawe, ntuheruka guseka, ntuheruka kwishima, umubabaro wakubanye muremure, umubabaro wakubanye mwinshi, ni amarira gusa, ubuzima bwawe ni ukurira. Erega hari benshi nubwo badafite uko bahitamo, hari benshi adafite amahitamo y'ukundi kuntu yabigenza, ariko ndagira nkubwire, Imana ifite amahitamo ku buzima bwawe. Erega ntabwo twaje mu isi twabigizemo uruhare,
bwagiye gucya turavuka tuvukira kwa runaka turahakurira ntago twabigizemo uruhare iyo tubigiramo uruhare twari kuvukira ahantu hakomeye ariko nyine waravutse wisanga kwa runaka nabikubwiye munsi umwe najyaga ku ishuri njya kwiga nambaye umupira muremure ariko bajya kunkoza isoni ngo bawukuremo ariko njye nta soni nari mfite nta n'ikimwaro nari mfite ariko si ikibazo ni ikihe ubwo buzima bwararangiye iyo rimwe na rimwe tutibuka ibyo Imana yakoze nabyo ni ikibazo ariko icyo gihe naratashe nicara ahantu ndarira koko ndarira amarira mbana menshi uzi kurira utagira uwo uririra uzi kugira umubabaro udafite uwo ubibwira uzi kugira amarira menshi mu maso akakuzura umutwe wawe ukajya uhora ukurya kubera amarira kubera umubabaro uwo akabaye ubibwira ariwe ugufasha kukubabaza ndarira koko ndarira pe ndarira ngenda imvura inyagira nacyo ngenda cyabaye ikintuza cyamfasheho ndi gushishiza umuntu ati uyu mwana se ko atugama atura mwana mubwire ngo aze yugame nibuga ko imvura iri kugwa ntago nabonaga ko imvura iri kugwa ngiye kugama nsanga nabaye amazi umupira nambaye n'ubundi ndongera ndigendera ndagenda ngenda ndi kunyagirwa na nabaye amazi ndagenda ngo ngiye kubibwira ndese umubabaro wawe nta muntu wabibwira ngo akumve nawe niwe wenyine wirwariza niwe wenyine uzi ubuzima bwawe niwe erega tukubona uri mwiza wambaye neza utambuka ariko umutima warashize waraboze umutima wawe waraboze wuzuye agahinda nta muntu wo kubasha kukumva barakubesha nawe ukumva baragushuka niyakumvisha aragutaramana ejo yigwa bibwira ahandi murabizi runaka nuko umubona agenda ninde wo kumva umubabaro wawe no kumva ibibazo byawe usibye Imana yonyine ko aribasha kumva ibibazo byawe uzi kuba ushonje ukabwira umuntu uti wampaye bitanu byo kurya ntanagusubize cyangwa se niyo mesaje ntanayibone kenda bizi hari n'abanyandikira ariko mesaje sinzibone nkazazibona nk'ukwezi gushize sibyo uzi kwandikira umuntu ngo urashonje uzi kwandikira umuntu ngo wabuze amafaranga yo kwishyurira umwana minerivare uzi kwandikira umuntu ngo wangurije amafaranga agasoma mesaje akakwihorera noneho umubi warayaguha yarangiza ukamubwira uti murakoze cyane Imana wowe umugisha ngoke cyangwa ntanagusubize ninde wo kutegera ibiganza ngo agushiriremo nawe na mama wamubwira akakubwira ibibazo na papa wamubwira akakubwira ibibazo n'umuvandimwe wamubwira akakubwira ibibazo na sheri wawe urabimubwira agashaka izindi nzira acamo utarabona umwana w'umukobwa agiye ngo yaje gushaka ngo amafaranga yo kwishyura inzu akaza kubibwira umusore ngo nishiriwe wasanga afite undi sheri nawe yishyurira inzu umukobwa akaba agomba kwishyura inzu agomba kubaho nta n'akazi afite cyangwa se agafite atuye muri Kigali yaravuye iwawe pfiye Butare cyangwa he akaza muri Kigali akaba azi ko uzamwishyurira inzu Claude ni uzishyura inzu Emmy ni uzishyura inzu ukabaho muri ubwo buzima mwana wanjye bwo kuba bwo guteka imitwe gutyo bwo guterateranya gutyo ngo uzaba muri Kigali oya wapi uzaba muri Kigali kubera Imana uzasubira iwanyu habe kubera Imana ahubwo nutegereza kubarira kuri runaka na runaka nawe azaba afite ibindi agushakamwo uzitegura kubimuha uzabiha Gaspari ubihe Claude ubihe mi ubihe runaka ubihe ntuzana ubwo se wowe ntuzarangira ubaye igicamuke kandi ntabwo uramwima kubera ko mushakamaye inzu runaka nawe mushakamaye aya mavuta runaka umushaka amayo muri saro uzahora muri urwo kwa n'abagore bati ngo zabo bakabijyamo ibyo ngibyo
kandi ugiye kumubaza wasanga afite ibyo akubwira, wasanga afite ubusobanuro. Nawe ngo twaraganiriye nawe akuri umukobwa mwiza urangije secondaire, ngo ya ngurumva mu cyaro mama papa ntibabayeho, naje Kigali ngo ndebe ko nabafasha, nabari umuntu abangi babayeho nabi, none ngenda kubona n'abantu tutaziranye b'abanyamahanga. Ntese wumva nta kintu bigutwaye? Ngo hari igihe njya kumva nkumva ngo amarira araje nkagira agahinda. Agahinda ugaterwa n'iki? Nyine ngo ngaterwa n'uko ngo manegerere nka rwa rugabo, abantu b'Imana bararushe. Ariko ninde wakuruhura? Ninde wakuruhura? Nawe n'Imana yonyine yakuruhura, yakumara umubabaro wawe. Ndakubwira ukuntu wako warara wicaye, umuntu akaragenda akicara nko kwirebera, akarara yicaye akitegereza Kigali yose, hereza Nyamirambo, Kasikata, Kanombe, hakurya iyo Kabuga, akareba na Ruyenzi, akabareba yo hose na Kicukiro, akabareba hose, akararangaguza amaso agasanga nta hantu namwe yarambika umusaya mu izo nzu zose ziri kwaka. Ninde uzi umubaro wawe? N'Imana yonyine izi umubaro wawe. Akaba ari aho yariye ameze neza, afite ibifaranga byose biri aho byose akaba bibona, ariko umutima we ukaba wuzuye umubabaro. Nta wundi muntu wabasha kumukiza umubabaro we. Ninde wabona umubabaro wawe? Ninde uzi umubabaro wawe? Barakumva muri gurupu uri gucata, bakakubona kuri WhatsApp, bakakubona kuri TikTok, bakakubona kuri YouTube, bakakubona ahantu hose uri muravuga umeze neza, bakakubona mu muhanda ugenda, bakakubona mu birori, bakakubona stati zawe, abantu bose bakakubona bakavuga bati runaka bayeho neza. Byahe byokaja kwari uzi umubabaro wawe? Birajyahe? Biravahe kwari uzi agahinda kawe? Turazindutse muri iki gitondo, ariko nzi abantu baraye barira ubu ngubu, babuze ibyishimo, imitima yabo iri kubarya. Baraye barira ijoro ryose, amashuka yabo niyazi imibabaro yabo. Nta wundi muntu n'umwe uzi umubabaro we. Nta wundi muntu wamenya umubabaro wawe. Ni wowe uzi umubabaro wawe, ni wowe uzi agahinda kawe. N'uwo mwararanye wasanga atakazi, uri aho nyine n'abana wabibahishe, wabibahishe ufite umubabaro umeze nka Namani wari ufite ibibembe. Murakubwira ngo wakiranuka gute muri iyi si? Wakiranuka gute muri iyi si? Ntako wakiranuka koko. Ibyo uvuga ni ukuri. Umutima wawe wonyine ni uzi ibyo ubamo, ni byo uzi ibyo ukora, uzi n'icyo bikumariye n'icyo bigufasha cyangwa nta nabyo. Ubuzima bwawe wirirwa ukina nabwo ushaka uko wabaho. Ariko ndagira nkubwire, n'ababivunikiye wibikoramo amakosa menshi nabo barabisize baragiye. Umutima wawe ninde wawuruhura kurushe kubabaye? N'uwo wakwizeye ngo mwasenganye ngo ni pasiteri, kwa gukorera amafuti, kwa gukorera mabi ngo nawe ni umuntu, birangira kubwiye ngo nanjye ndi umuntu di. Nta muntu rero kwizera uhari. Ntawe. Ugakunda umukobwa uri umusore uri aho kirwushya uvunika utundi utuntu ngo urebe ko wamunezeza, ukamushira umugati wahava hakaza unduzanye isukari, wahava hakaza unduzanye amajyani, wahava hakaza unduzanye gaze, wahava hakaza unduzanye isafuriya yo gutekamo icyayi, wahava ejo ukagura keke ya aniveriseri, undi akagura buje. Hari abakobwa bakora aniveriseri zigafata nk'abahungu nk'icumi, abahungu icumi bakaba baguze keke. Ukaba uri aho uri umusore nawe uzi ngo ufite amagore ngo uzabona umugeni, cyangwa wabibona wabivumbura ngo abagore barabuze, babuze heko hano na hano mu kanya, urabona bari gucaho ari benshi cyane. Ariko waramubuze nyine kubera ko wahuye n'uwakomerekeje umutima wawe, ukagura keke, undi akagura buje, undi aniveriseri zitavaho urugura, cyangwa ukamwishyura yo kujya muri saro ukagira ngo watanze icumi yo kujya muri saro cyangwa veni, kandi ubwo hari abandi bane baguze veni.
ngubwo ubuzima abantu bari ku Kigali bari hano muhanze bari mu buzima warangiza ngo ugiye gusenga ugenda umubabaro warangiza ukumva abantu bari gusenga na muri gusenga iki bagutekeye imitwe hano babwira ngo ngo buretse ngo ngikureho umukoshi harabongiye numva wabwira ngo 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 tanga ikintu ngo kigukuraho umukoshi ahubwo tanga ikintu tugushireho imikoshi bakubeshya ahubwo babicuritse tanga iki tugushireho umukoshi abantu bazakunda imana ryari bantu muzatuma banga imana kubera ko murababesha erega nawe uri kunyumvura bikora muzatuma abantu banga imana ngo tanga iki ngo kugira ngo imana igukureho imikoshi ubwo niyo yayinshizeho ngo ishura ngo iki kugira ngo gisimbure ngo iki ngo kugira ngo ubone iki ngiki ngo ku mana ngo ntago ugenda gusa ngo kugira ngo imana igire gukorera ngo nawe ngo hari icyo ukora ntago mama rero abajura baje mu bundi buryo abo ni abajura n'abanyazi ariko wagize ubimbwira uzi ukuntu namubwira ariko njye ntabwo babimbwira kuko arabizi ko nahita mutamaza ngo ishyura ngo uzane iki ngiki ngo imana igukorere iki ni donadoni ni mpanguhe imana ni mpanguhe yesuwe mbega abantu ukajya gusenga uzi ngo ugiye gusenga ushaka no gusenga umutima wawe nababaye wagera bakagusaka n'utwari ufite bakadukuramo ugataha ngo ngo nahaye imana ngo hari icyo ikora ugategereza ukwezi kugashira umwaka ugataha wazasubirayo bakagukuramo ikindi abantu bari mu kazi uri aho ngo mama rero ariko muzangisha abantu imana kugeza ryari imana ni so imana urayibwira ikumva imana ni umubyeyi wawe uragenda ukihererana n'abikubwiye wa mukobwa uragenda ukihererana n'imana ukayibwira wenyine uri mu cyumba cyawe ukanayibwira uvuye gusambanika kumva ari so ari imana yawe undi akaza kubwira ngo urapfuye karabaye bimubwiye uti nawe urapfa mpfuye neza imana ni so uzi ko imana uganira nayo muri kumwe erega ngewe se ndakubwira icyo kibi ukivemo cyangwa urukundo wagiranye n'imana mutima wawe urakubwira ngo ibi bireke n'ibibi papa wawe ntago abikunda byihorere ukabireka umusore se yabikubuza ukabyemera umusore arakwaka telefone ataranayikuguriye ngo reka reba wakwandikiye mugashwana ngo runaka yakwandikiye ngo sheri ninde uzi umutima wawe ubundi muri abo bose ari wo wandikiye ari no gusoma izo mesaje ninde uzi umutima wawe ninde uzi umubabaro wawe wa mukobwa uri kunyumva ninde uzi ibikomere baguteye wa mukobwa we ninde uzi imibabaro yawe wa mukobwa muri iki gitondo ninde uzi amarira yawe urira ko no kujya muri saro bikubana ikibazo no kubona amavuta wisiga ari ikibazo no kubona amayinite ari ikibazo no kubona interinete megabayite ari ikibazo no ninde uzi imibabaro yawe usibye imana yonyine imana ko ari yo so izi imibabaro yawe izi agahinda kawe wa mukobwa we barakubeshya umuhungu se waguhaye atagukatanye ninde ko n'imitima yanyu bamaze kuyigira amabati ugasanga umutima wawe umaze kugira amabati bikarangira nawe utangiye kubeshya runaka na runaka na runaka ukababesha n'uyu nawe si wowe umutima wawe warangiritse warakomeretse ariko ndagira nkubwire ngo Yesu aragukunda ibi ndavugana nawe uvuye mu kabari wakarayemo kubera ubuzima kubera imibereho byagucanze ariko nkubwire ngo Imana iragukunda wowe nta muntu wagukunda ariko Imana iragukunda bakugize uko biboneye bakwise amazina ariko Imana iracyagukunda wowe niyo yakuremye niyo yagukujije niyo ikugejeje wavuye iyo ngiyo uzi Kigali biranga uraterateranya urashushanya ubona kubyaje umwana ntuzi yaba umwana araho ntiwamubwira se uraho nyine uragenda ariko Imana iragukunda
Imana iracyagukunda niba kakubeshye. Uramaze niba uvuye mu kabari nta kibazo. Uramaze niba uvuye mu burayi nta kibazo mushiki wanjye. Imana iracyagukunda. Hari iki gushakaho? Uramaze di, uramaze. N'ubundi se abagabo mwahuye ko atari ba nyokorome, ko atari ba so, ngo bagufitiye impuhwe. Yakugirira impuhwe se ho yakujyana muri ibyo cyangwa yaguha udufaranga akagushorera? Uraho urasamye isi, urasamira ndesha mwana wanjye ko isi yabaye ibibazo. Usibye Imana yonyine ko ari ikuzi, ko ari izi umubabaro wa. Ninde urajya kubwira se ko warwaye ibibyimba byo mu nda? Nujya kumubwira ko urwaye ibibyimba byo mu nda, ko arabwira ati nabo bagabo uhoramo. Nujya urajya kubwira ko urwaye umutwe udakira se akumva? Ariko se bagenzi bawe ko bafashe umwanzuro wo kujya kwiyahura da? Abandi se ko bemeye kujya gusambana ngo babahe iPhone, babagure telefone nziza kubera ko wabonanye runaka telefone nziza, na nawe ugende usambane bakugure telefone? Telefone izameneka, telefone y'igicucirawo munirwa kinira ku buzima bwawe kubera ko yaguriye telefone iPhone iraho, kubera ko n'abandi bazitunze nawe uyitunge pochette itagiramo n'amayinite, uyitunge gusa urya amafoto biraho. Ariko ubuzima bwawe ni wowe kubwubaka. Nona witekereza uvuga uti ariko aho nirukiye, aho nazengurukiye, ko ntawe nabonyemo amahoro, ko ntawe. Erega dukora amafuti nyine, kuko turi mwisi turakosa, turi mwisi turakosa, ntago turi abamarayika turakosa. Ariko iyo wicaye ukitekerezaho, ukiganiriza n'umutima wawe, wowe iyo wiganije n'umutima wawe di, ubona iki? Noneho ufashe ibyo byose birakuvunnye mu mutima, uvuye mu bagabo nta kintu baguhaye cyangwa biriwe bagukinaguriraho bagusindiyeho, uragiye ugeze mu rugo uraryamye n'umunaniro n'iki, urabyutse ngo ugiye gusenga, ugeze mu rusengero baraguhanuriye, bamaze kuguhanurira ngo none ngo ugire icyo utanga ngo kugira ngo Imana izabikore. Mbega abajura n'abanyazi, umubabaro igihe kirekire. Ikibazo si uko nabitanze, nuko nta n'icyo ubonye. Ariko reka nkubwire, Imana izi umutima wawe, irabizi ko uza hano kuri TikTok ukazamura ukabona ibinago bivuyemo kuri TikTok, ukazamura ukabona abo ntago bafite topic iryoshye, ukazamura kuri TikTok ugahura nanjye ndi gusenga kuri TikTok ukavuga uti ibi ntago biryoshye, ukazamura ugahura n'uri uri kuri topic y'urukundo ukagenda ukavuga uti barankomerekeje, ukagenda ukajya kuri topic y'abahinga inyanya, oyange mpinga intoryi, ukagenda niko n'umusengero ngiye gusenga ibunaka profete runaka turamukunda avuga ibi gategereza ugaheba, profete runaka gategereza ugaheba, ukurambitseho ibiganza ngo kwirukanamo abazimu n'imikoshi, ahubwo akagushyiramo icumi akuvanyemo batanu, uwo byanga akajya mu bapfumu ugasanga bamuhaye utuntu two gupfundapfundikanya, urapfundipfundikanya wabuze Imana ubwira ngo ikumve, none baravuga ngo pfundika ngo utungutu tuzakurinda, wowe si uruhuru urakurinda. Abantu bafashe ubwenge bwanyu barabucurika, birwa bakina n'ubwonko bwanyu, uraho n'utwo ubonye uratujyana n'utwo, ntawe ugufitiye impuhwe, ntawe ugufitiye imbabazi. Ninde ugufitiye imbabazi mu isi atagufitemo igishoro? Ninde se wamukurahe usibye Imana yonyine ko ari igufitiye imbabazi n'impuhwe? Hitamo ubuzima bwawe ugomba kubaho, kandi usenga isengesho ngo urinde umutima wanjye, kugira ngo Imana ifate umutima wawe ukomeze, kandi Imana igushoboze uri hano mu isi kugeza igihe izazira. Ndabizi ko uri guca mu bihe bikomeye, ndabizi ko uri mu bitaro urwaye indwara igihe kinini, urwaye indwara igihe kinini ntago witeguye gukira, ntago uzi niba uzakira. Ariko Imana yonyine niyize umubabaro wawe, niyize uburibwe bwawe. Nyemera tubwire Imana ibituvuna.
wasanga nawe ufite icyifuzo. Yesu ndinde atumutima wanjye ukomeze igisha kubaho nyiranuka imbira isi kugeza igihe uzazira. Yesu ndinde iri mwisi fata umutima wanjye ukomeze igisha kubaho ndindira n'isi kugeza igihuza. Abantu bafashe ibintu byo gusenga babica amazi, abantu bafashe abakozi b'Imana babaca amazi kubera abantu baje babyiyitirira. Imana izabibabaza. Abantu baciye amazi ibintu byo gusenga ntabwo bashaka gusenga ngo nibyo abatekamitwe kubera abantu baje babyiyitirira. Mutagira ngo ntimurimo murababaza Imana kandi ari umubyeyi wanyu. Nta kibazo n'ubigemo, ariko none nuvuge ko abantu n'abateka mutwe. Genda wiherere mu cyumba cyawe, ufata umusego wawe, ufuka imbere y'igitanda cyawe, ubwire Imana ngo uranzi kandi unzi profeta atari wunzi, unzi umuhanuzi runaka atari wunzi, unzi pasteri atanzi, ntago nzi ukorana nawe n'udakorana nawe, ntibindeba. Ubu ni hagati yanjye nawe. Urangize ubwire Imana ishigikire imirimo yawe ya buri munsi. Ufite icyifuzo nawe dusengane muri iki gitondo. Ufite ibyababaje umutima wawe nawe muri iki gitondo dusengane. Va muri bya bindi ngo barasenga bagateka imitwe baramaze, n'akazi kabo. Twe ntago duteka imitwe, nawe ntago uri guteka umutwe. Kubwira umubyeyi wawe arakumva. Hano ntago bacyumva ijambo ry'Imana. Kubera ko baje kubabwira ijambo ry'Imana barababeshe, babatse ibiguzi ngo kugira ngo Imana ikumve ngo uratanga iki. Ariko gutanga ni impano y'Imana, gutanga ni ibintu umuntu yibwiriza. Narababwiye ngo iteka umuntu wese ubumbura ikiganza ahorana umugisha. Ndabizi ko tugira abantu nabo bafite ubugugu bwishe, bafite imiri mu mufuka, adakora mu mufuka ngo atange. Nzara yigeze kuturya umunsi umwe iratubabaza pe cyane. Ariko bwira Imana ngo twapfa, ariko nta muntu ndi busabe. Nta twapfa tudashingiye ko twapfa abandi bariye. Ariko gusaba umuntu biragatsindwa. Mwahuye n'abantu babashabirije, uzi umuntu ugusaba, uzi ko hari igihe umuntu agusaba nawe ubwawe asabye ukagira isoni, ubwe nyiri ubwite atagize isoni. Ariko nagiye kumva numva umuntu arampamagaye, amaze kumpamagara mpareza amafaranga menshi ukurikije igihe nayo ndimo. Ndavuga ni Imana ariko urakoraho kabyarawo. Ariko iyo nza gusaba yari kumpa 5,000 gusa, cyangwa se akananyihora ntasubize mesaje yanjye. Ni ukuri ku Imana pe, sinkubeshye. Uzizirike mu nzu yawe ubwire Imana ngo ni wowe Data, ni wowe Imana yanjye, niwuze umubaro wanjye, niwuzeho ntaho nkura. Ndakwinginze abana ba Burayi. Hari igihe ngira gutya nkabona mesaje mama runaka aranyandikiye, kanyandikiye ati ni ukuri ku Imana ikuzo pe, twa Burayi pe turashonje. Sha akabimbwira pe, nanjye nta n'urupfumuye. Uze nkavuga nkunda musubiza iki koko? Umuntu arashonje, nimubwire ngo ihangane. Ihanganire se ku 1,000 basi muhaye. Basi se ihanganire kuri 500 muhaye. Erigaye numva nta nicyo binamubwiye. Bakumva ntacyo bimubwiye. Ah. Uw'inzara itariye se wamubwira inzara. Ariko se nanjye niba ntacyo mfite cyo kuguha. Hano wambwiye ati rwose Imana, umwuka w'Imana arambwiye ngo ari wowe ngo nsaba, ngo singi undi muntu nsaba. Yo ndavuga ndisubikoreshejwe n'inzara. Kuko ku mutima ariko. Kuko umwuka w'Imana arabizi ko ntacyo mfite ndi buguhe nona. Ariko irabizi ko hari abandi bafite byinshi byanasagutse. Sibyo rata. None n'ahantu yari ari hari kure, hatari wa muntu wavuga uti ndamuha ikiro cy'umuceri baze. Aha abana ari ukumuha amafaranga. Hari nawe ayafite rwose utabumbura n'ikiganza ngo ayagwe. Kandi gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa. Ariko
mwahuye n'abantu babwiye ngo mwaduhaye kakubesha ngo himana ngo himana ngo gerageze imana ngaho gerageze imana arewe ubwo sira cyari umubyeyi wawe niba ugiye kuyigerageza imana ko ariyo twabonye kwiza imibabaro yacu izagahinda kacu izibene wacu batatwumva ariko nitugira icyo tubona ko bazatwumva shahu ibintu by'inshuti inshuti udafite agafaranga yaza kugushaka wikize kwa yo byarangiye no mu rusengero mutindi nta umumenya mutindi yicara inyuma mu rusengero iyo ninde wagushira imbere ninde wagugira umudiyakoni ngo nguze mu rusengero nta kintu ufite uze gumara ikize uze kuduteza ibibazo uze gusabiriza uzi gusaba uri umukobwa ugasaba uri umusore ugasaba uri umubyeyi ugasaba uri umugabo biragatsindwa ahubwo wowe wahora uha abantu ahubwo imana iguha ibyo uha abantu wowe uha abantu ninde ufite icyifuzo ngo dusengane muri iki gitondo nshuti yanjye ureka kujya kwiyahura ndakwinginze ninde uburwayi bwabanye ikibazo ninde urushako rwabanye ikibazo ninde kubyara byabanye ikibazo wabuze urubyaro ninde ubushomeri bwabanye ibibazo wabuze akazi ninde uruzerero rubanye ibibazo wirwuzerera ngo bakagusengera ngo karande zikuveho ariko reka mbabwize ukuri abantu turi gusengana muri iki gitondo bari kunyumva umuntu uzongera kukwaka ituro ngo ni ukugira ngo imana igire ikigukorera ukibesha ukarikura mu mufuka ukarimuha nkurahiye ihoraho iyo nkorera ndakurahiye ihoraho ivugira muri njye muri iki gitondo ukaritanga uzapfana uruzerero n'ubundi ntago ruzakuvaho kuko ntago uzigera ukunda imana mu buzima bwawe uzibwira ko hari icyo uha imana kugira ngo igire ikigukorera uzatekereza ko n'abafite inzu zabo nziza hari ibyo bahaye imana byinshi utangire gusenga uvuga ngo mana ngo nese ko ntafite icyo ngiye nguha ngo hari abakubwira ngo ab'igihumbi bajya aha ngo ba bitanu bajya aha ngo ba 500 bajya aha ejo azababwira ngo n'ab'ijana bajya aha uribaza nawe ibaza imana icagura abantu izi neza ko nawe ubwaho uburara nta kintu urara uriye ndakubwiza ukuri nonaha ndakubwira ngo uzatange ukurikije uko umutima wawe wemeye kurekura ndabizi iyo mwagezeyo barabakomveka imitima yanyu ikagenda ikanyeganyega ngo imana iravuze ngo umwuka nkozeho umwuka wahiye ahubwo imyuka igukozeho dore mbese urabona uko ureba de ngo umwuka uragufashe ngo imana iragutunze agatoki noneho ngo ngo abigwiwe n'iki ngo ibyanjye abigwiwe n'iki ngo urane imana ivuze wagiye mu wapfumu se bukareba ko batabikubwira arewe imana ivuze ni akazi kanyu dore mbabwirira ndi hano kuri mikoro imana ntijiye imikoro iminsi ntazi ngo mbikubwire nuyatanga cyangwa uzibeshya akampamagara akambwira ngo urumva ngo yari yambwiye ngo muhe ituro ngo ajye kunsengera ngo ajye ku musozi ngo anjyanire icyifuzo indezi wowe se utakijyanira ninde ubabajwe nawe rewe uraho n'ejo uzatanga nde ugize amahirwe ubonye 1,000 cyangwa 2 mu kanya kandi ukatangira ngo imana ngo umusengere imana inkize inyatsi iri nyatsi kandi ari wowe uyitunze igendana imana ziragukiza inyatsi kandi ari wowe uyikurura uzumva aryamye gwe ngo ugure umukeka ngo kugira imana ikugire neza arewe waryamye se ukamenya ko umukeka ukeneye batabanje kubikubwira ukajya kuwugura ngo kugira ngo imana ikugire neza arewe hawe muzamera gutyo kugeza aryamye muhura n'ababesha gusa babashushanya ufite icyifuzo reka nsome mesaje yawe wowe wanyoheje icyifuzo nawe ushobora kumpa icyifuzo 0788 60 54 mu myaka 37 mfite na n'ubu baracyambeshya nasobanukiwe ubu ntegereje gukora kw'imana nzi neza ubwo wasanga ari umukobwa hari nubwo pasiteri wakubwiye ati umugabo wawe araje atufite ubukwe ukwezi gutaha uraho kuzataha n'ukundi kuzaza nta n'uwo uzanabona uraho ntiwizeye ko uzarongorwa kubera ko bakubwiye ngo imana iravuze
ntago njyewe ndanagira nkubwire ko njyewe nta ntago nkubwira ibyo nibwirije ubwanjye, kuko njye ngiye kukubwira nakubwira ibyo nzi bijyanye n'imyaka yanjye. Ariko Imana nivuganye nawe wa mukobwa uri kunyumva, witwa Ange, witwa nde, Imana izi ibyo ukeneye, izi gukeneye umugabo di kuki runaka ari ukumenyera umubabaro wawe wonyine ubwite utabizi, ntakagire ukubeshya. Umugabo uri kumugura se eh kugira ngo Imana iguhe umugabo ngo gukore ubukwe ngo gure umukeka, are we ngo gure ikibanza cy'urusengero, are we neze se urusengero usengeramo we ntubizi ko urwo rusengero wowe si wanyu mu rugo ntugura indabo, si wanyu mu rugo, niba usengera mu rugo rusengero se uyoye ko ibyo byose bikene, ni ngombwa wakubwira ngo Imana iravuze ngo gure ibi wese wakwibwirije, kuki wanza gushyiraho kondisiyo? Imana izaguha umugabo waguze iramugumane. None nanjye reka nkwatureho ibikomeye, uraho gusa uragendera mu kigare, uraho ntushobora kwihitiramo ubuzima bwawe, uraho ntushobora gucuza nk'abandi, uraho uzatanga amagara yawe bayabyinireho, ejo uze mu rusengero pase nawe usa neza ati vuganye nawe ngo tukore ikine irakora ibi, uraho gusa uraho nyine ngo wishyuye ngo kugira ngo Imana ikore ibi cyane. Abanyumva ukaba uri umukobwa ukora udufaranga duke, wasanga unakora mu rugo cyangwa unakora ahantu runaka kuri banki cyangwa n'ahandi, ngo urakuze yewe ngo kugira ngo Imana igukureho umuvumo ngo kudasha. Ese ubikubwira ko wavumye ku byo bitamuvuye, nabikubwira uzamugutera, ariko nawe ufite ikibazo, ufite muvumo, nawe ufite karande yo gusabiriza, ariko uzamubwira ngo utariko na ngo hari ukuntu ngo tubatinye ngo ngo dutinye ngo abakozi b'Imana, ari we ari we ari we wowe uri umukozi wande, ntukamwubahe ngo nuko ari umukozi w'Imana, please uzamwubahe kubera ko muri wowe hari mwe mwicyubahiro no kubaha abantu n'ikinyabupfura. Hako ntago tuzi yakorera ari iyi aguhindisha umushitsi, wese wamuhindishije umushitsi. Ushobora kunyandikira kuri WhatsApp cyangwa message isanzwe icyo cyifuzo tukagisengera. We wazindutse ejo tuzagaru tuzongere tuzinduke mu gitondo saa 11 dusenge. Umwanditsi w'umuhanga yaranditse avuga ngo mukomeze gusenga kugeza ubwo Yesu azaza. Nejo tuzazinduke dusenge, nejo bundi dukomeze dusenge kandi bizakunda. Imana iguhe umugisha. Ushobora kunyohereza ubutumwa kuri WhatsApp cyangwa kuri telefone 07 788 60 54 cyangwa se tukajya inama. Gusa inama zanjye ni ikibazo ko njye nkugira inama nkubita, ntabwo nkugira inama nonera nce ku ruhande. Oya ukogaje kungisha inama ngo none se ngo byagenda gute ngo kugira ngo mbashe kubaho, none byagenda gute? Ndavuga ni okay kagenda bagukinireho baguha amafaranga nta kibazo, ariko umenye ko uri hafi gupfa, uhora napfuye mu bitekerezo kubona n'umuntu utakunze kubera ko uraho gusanga uri kwicuruza, bizagutera agahinda kazakwica igihe cyose. Ukaza uri umugore ukambwira ngo umugabo arankubita, njye nabwani nawe mutimbagure. None ariko impamvu mbikubwira ni impamvu imwe, ibi ndabibwira umuntu ukuze ntabwo nabibwira umwana. Hasi umugabo agukubita gute? Senga Imana, icyo ni icya mbere, bibwire ngo ndakubitwa. Kabiri mwicare muri salo mubwute uke warankubise bihagije, please ntabwo uri bwongere kunkoraho. Imana iri muri njye irakwica. Icyaba cyiza rero nuko warega gukomeza kunkubita cyangwa buke nkujyana kuri ribu. Naragusengeye ngo ukizwe, wanze gukizwa. Ubwo igikurikira ni kimwe, urajya muri ribu bagufunge, sigare ndera abana banjye. Nibyo ntago nyine nzakugira inama zimeze nk'iz'utwana turi kuvuka. Tujyo uri umukobwa birwa bagukinira ngo nawe n'abasore ngo umusore wese uje ngo nuko ngo birakarangira ngo nsabye gusambana ngo akagenda ngo nkamubura ngo akaza undi, arewe uri agatenesi se birwa bakiniraho ntasone. Undi ati rumva ntago nzi gusenga, nyigisha gusenga ni ikize gusenga ko ari ukuganira n'Imana, urajya kubyiga hari ishuri ryiga gusenga ribaho? Fata umusego ugenda upfukama imbere igitanda cyawe umubwira uti papa namenye neza kuri data
wanankunze kuruta uko papa yambyaye, kuko wasanga ari impanuka arambye ari impanuka, ariko wowe ntiwandemye kubwa impanuka. Nje imbere yawe, ngiye mu mujyi mvuye Kimironko, ugendane nanjye, Imana izagendana nawe, ntago izakwihorera. Kabone nubwo itavuga, kabone nubwo yavuga, nugera kwa rwaha mugahura n'ikibazo, ibwira uti Imana ko nagoye ko ngiye mu mujyi, nkabageze nkabona nkahura n'ikibazo, izakurwanirira. Ntago ari ngombwa ngo Imana izi kubwira ibintu byose, oya wayibwiye yumvise. No muri business nuko uzabwira uti Imana naze ko abakiriya babuze ariko kubizi, nta kibazo yabyumvishe. Ngo ngiye kuzana ngo umuntu ngo azaminjira amazi ngo muri butike ngo nari kuguhamurira se. Harahuregara hamuye da, kandi uramwishura. Kandi ngiye nago nyishura ubundi kukubwira ibi. Ejo ubundi ngiye ko mutanyishura, ngamwe namwe dore ni munyishure none. Kananje munyishure. Shawe. Ntabwo ibi bisaba ikiguzi. Ndi kubwira uri kunyumva none aha ni wowe muki. Niwe Imana yashatse kuganira muri iki gitondo. Sibyo? Nta kiguzi ngo Imana igukorere. Uri gucuruza gataro, ntuzi niba uri unoraramuke. Ubonye igihumbi, dore n'abacuruza gataro barago. Arangura imyembe y'igihumbi, ahanyuze muri ketse bagashaka kumuha 180, arangura umwembe wa 400 w'igihumbi. Ari kugurisha icyabiri ngo yunguke 200, nawe uri kumuha 800 koko. Gute mu disikita n'abantu bafite agataro. Nutwabonye nawe ngo agiye kudutanga ngo kugira ngo abone umugisha. Ase nk'ibyo koko. Woshize mu gaciro urumva atari ubuyobe. Bantu b'Imana muzahumuka ryari? Mugiye kuba byanye n'ingwi by'abapfubirwa n'abapfumu. Nese mwe muri abapfu. Basi tubimenye. Umwuka w'Imana agendane nawe. Aho uryamye aho Imana irakuzi, aho ucuramye aho Imana irahazi, aho urara ubundeje Imana irahazi, aho ukora akazi birwa bagucunaguza baguciraho ry'ibyo baciyemo Imana irabizi. Imana irabizi ko bakurya amafaranga. Abasore b'ubu nabo barakutse babarebaga umukobwa ufite akantu. Udafite akantu ubu ntagezweho. Uraho. Umusore se utamenya ko agomba kuba umugabo agatunga urugo akaba ari aho ategereje y'umugore gusa. Arewe. Imana ibagirire neza. Kandi Imana ibumvire. Imana yaze kwifuza ku imitima yanyu. Umuntu wese Imana imugirire neza mu byo agiye gushakisha byose. Imana ikugirire neza. Kandi Imana ikwambike imbaraga irebe kwifuza ku mutima wawe. Ihaze umutima wawe. Icyo ushaka Imana ikiguhe. Icyo ukeneye Imana ikiguhe. Icyo ushaka ku Mana ukibone. Kabone n'ubwo shitani yakwigaragambya bingana iki yaratsinzwe ku buzima bwawe. Yesu niwe wenyine wagutabara. Imana niyo yonyine ikureba ikamenya umubabaro wawe. Irabizi ko bagukomerekeje, irabizi ko umutima wuzuye ibikomere, ariko humura. Nikugirira neza. Irabizi ko urwaye indwara yigize nabi yananiye abaganga. Humura. Ibyo byose Imana irabizi. Irabizi yiteguye kukugirira neza. Humura mwana wanjye, rwose Imana izakugirira neza. Sibyo? Hari ukubwira ngo aje kukureba ngo muganire, ariko agatangira arira agasoza arira. Ariko nibyo koko, ufite umubabaro, umutima ufite umubabaro. Data nyiribihe, Imana ikiranuka, ni byinshi abakobwa n'abahungu bawe bakwifuzaho, ariko ninde wabibaha ko mu isi umuntu wese aguha ikintu wamwishyuye? N'abatubwira ko hari abakozi bawe kugira ngo badusengere, ko batubwira ngo tubanze ngo tubahe ituro. Ibi bintu ni ibiki? Tabara abakobwa bawe, utabara abahungu bawe, kandi umuntu wese umugire neza. Ufite umutima w'ishari uryice. Uri kunyumva ari umurozi, umukize. Ave muri ibyo. Akizwe aho abantu amahoro cyangwa sapfeve mu nzira. Niko ibi birivuga. Hako umurozi akwiye gukizwa, agahindukira. Cyangwa agapfa akava abantu mu nzira. Abari muri business baho umugisha, abarara barira kugera mu gitondo babuze ibitotsi baho ibitotsi. Wahe gutuza ni wowe utanga amahoro. Bajya guca inshuro bakabacunaguza ngo babeho batunga abana uzumahoro wabo. Abatega ibiganza ngo bashiremo, tuzi ibyo bashiramo. Buri umuntu utega ikiganza ngo bamushirireme ibyo bashiramo turabizi. Si amafaranga, ni imivumo n'imiruho.
umuntu wese umucira akayira abashe kubaho, uhe umugisha igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda, uhire umuyobozi w'igihugu n'umuryango we, bayobozi kugera mu nzego z'ibanze, umuntu wese ahirwe nawe. Ega nta wadukunda tudafite icyo tumuha. Uduhe umugisha ku mudugudu aho dutuye, umuntu wese umuhe umugisha ku mudugudu aho atuye, bacu bari hanze y'igihugu, abana bacu, abavandimwe, inshuti, ababyeyi. Igihugu ni icyabo, bakwiye kugikorera, bakwiye kukirwanira ishyaka, ntibakwiye kukivuga nabi. Kore ku mitima y'abantu, bakwiriye kumva ko iwabo ari iwabo. Urakoze kugize neza, abarwayi bari kwa muganga nta wundi wabakiza, ntuzi umubaro wabo. Bakoga bakeneye gushaka, nta wuzi abagabo bashobotse, basore birirwa bazerera bagurira abakobwa amacupa bakanywa bakabasindisha, ariko mu kanya akajya gushaka utazi inyweye ngo ari wagira umugore. Nkibaza nk'ubwo nguwa nk'uri inzoga ngo nta mugore unywa inzoga, kandi niwo zimuguriye. Rero imitima yabo, umuntu wese umusange mu buzima arimo akeneye kukubonamo, byose tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Mani wa umugisha, nge narikuzo Emmy, nge twazindukanye dusengana. Mani gu umugisha we twasenganye, n'ejo mu gitondo uzazinduke dusengane. Ushobora kuza kunyandikira ubutumwa nkabusoma, nkamenyuragisha inama, ufite icyifuzo, wa mukobwa we, wa musore we, wa mubyeyi we, wa mugabo we, hanyuma dufatanye gusengera icyo cyifuzo cyawe. N'ejo tuzasenga, n'ubu turasenga. Uze kuma ubutumwa kuri telefone igendanwa, ni 07 78 60 54. 07 78 60 54. Ntuzaheranwe n'agahinda, oya. Ntuzaheranwe n'umubaro, oya. Gusa uzabe witeguye ko njye nungisha inama, nzakuvugutira umuti ukukiza, ariko ushaririye. Iko niko kuri. Hanyuma tuzasengana kandi Imana hari ikizakora ku buzima bwawe. Nyemerera rero uyu munsi n'ejo.